igihe ngo igituntu ukoza ndikoze igihe wabuze leti ugomba kwihimbaza uko nzaba ndikose mu mubabaro mwinshi uko nzaba ndikose Yesu nzagusa Bwana sifiwe haleluya uko nzaba ndikose hano turi mu kibira turi mu ishamba tuzafata umuntu atera haleluya basa n'utunguwe nk'abantu nyine ariko kandi kurya ibifite ikigomba mukiguruka Moses umugono kusenta utarawugura turakome yeni dusimba yoyo turiniri turakome yeni dusimba turiniri twayiduwe kubana turakome
Haleluya. Turashima Imana yuko twavukiye. Haleluya. Yesu, Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane kuko yatwitariye. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane kuko yatwitariye. none baba badutafurita amajosi n'amaboko byose umwami Yesu yabitukuyeho baduha mahoro. Yesu tuzabura ibiganza Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane kuko yatwitariye. turangiza gusirimba tunezerewe. turabishimiye, turabakunda. Imana ikomeze ibaganirize. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amina. Abone
tugushyize hejuru mana tugushyize hejuru dushyize hejuru kugira neza kwawe iri joro mana uganze mu mitima yawe yose ijambo ryawe mana nibyo mana mu butaka bwiza n'umwuka wera abashitsi irigwe mu mahoma irigwe mu butaka mitima yacu mitima yacu inyotegwe no kumva ijambo ryawe inyotegwe no kumva ijambo ryawe Yesu Kristo mwami Yesu kandi wese umureba itara umumurikira mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu zamuka Mose haba igisirimba cyo mu wa mbere, hakaba igisirimba cyo mu wa kabiri, hakaba igisirimba cyo mu wa gatatu. Tuvuga ngo amen. Amen. None mwebwe muri abahanga kandi kumurabyina neza, ariko nabitegereje bacyari mu wa mbere. Ati kubera iki wabasirimba nubwo tumaze kugira experience mwamukubita kandi sinzi filime mwamukubita, filime itangiye saa 4 irageza saa 9 ivuga gute? Tuvuga ngo amen. Amen. Aho ikindi wawe sirimba shayo ndajyanye bikare neza. Iyo wawe usirimba ugomba gusirimba ufite intego. Iki gisirimba cyane cyo kwiyegereza ijambo ry'Imana n'umuyobozi wa gahunda. None ga nabonye mwabyinnye cyane, mwamukora ikintu cy'uruziga n'ikigishagamba. Ese ndigishagamba n'iki? Ndigishagamba. So rero mureka tubyinde igisirimba gifite isuku cyo mu wa gatatu. Kandi je nindangiza kubyina iki ngiki ngabe nushaka wamureka nama nyicara mpongeze gusa fure kuve muri umwanya no wanje bizo gushaka aho cyane nindangiza je ndi umusasa twamwe twicara n'abasamu n'ababofu gwireka n'abakiriki
niturangiza tubarebe mu zina none gaje nasabaga nituzina mutange nk'akayira gatoya hano tuzine nyine ahantu hahagaze icya kabiri amafirimbi murakubita igice cy'amayitaje igihe dutange amayitaje saa saba icyo ni ikindi cyongeho abantu ko murajyagara cyane mu ngoreranye kandi gasonga cy'umwiza w'abakristo museke gusa ariko mutongorera rero tugiye kubyina Moze ushyiremo ya base tiwirukanka cyane je maze gusaza tiwiruka saa munani arakomeza arivuga sharatwara ko tujya ngo ye ngo noneka nguze gutarama ndamwitegereza twaratamye tugeze saa 9 yamakika saa munani none gasingwishura tugiye gutarama kandi turahudumiye jewe nafashwe zana amutanga kurondogora tugitangira tuvuga ngo amen ko ndabona uyu munsi ndavuga reka ndebe icyo uzakuvuga nyuma y'ijambo kazi tandatu kandi je muze saracuranze neza namadangiza ibintu byinshi mukomeze ngo museke mukomeze mubigire buraga tuvuga ngo amen rero muzotangira mu guseka no kumakurangara no komeza kumvuza no gukritika kuko hari abaje hano reka naho ndevuga ikibuka cyumva uko hari cyabazanye no gukritika gusa no kureba ngo izo bavuga ngo izo bakora wewe urinde wewe urankara cyangwa se urankanga se ufite iki urandushiki rero uzabuza dutara tunoze apana gukritika ibintu byo kuvuga ubu nyine turahenze maze mureke mvuge cyo banzo reke kiri hari jambo kiri kigaza ngo arahenze shika bati se no kiriki ahenze se nirindasi niki ahenze gute ubu nyine muri iki gihe Franco urahenze ku giti cyawe Ziki urahenze ku giti cyawe Dia urahenze ku giti cyawe Zica urahenze ku giti cyawe Napoleon urahenze ubu nyine twese tugiye ku bidolari woza wankangishikiza rero muzo mureka dutarame kumva ijambo ry'Imana twese twabaye ba busy niturangiza dutahe buri watahi wiwe undataye kwa nyina undataye kwa se niturangiza tuzoduhura none ga bagiye gusubizamo ndasubira mvuge subire mvuge nongere mvuge tibura Moze kabaga mvuge Napoleon yarushe azabashango bakupiga iziri no hano hantu ni hato umuntu nazoza aruha ntabwo turi mu marushanwa hano uza wicara ku ntebe wuriyo kwicara gasubone kumurumva nimuvuga
Olivier wacu kuri sete navuze bwana musha ndabango ukonza sabani kose Yesu Yesu namusi ukonza ukonza bani kose Yesu Yesu namusi ukonza
nzaba ndi kose. Hari igihe uzuja mu gihe ukibaza ngo se bigende gute, uko nzaba ndi kose. Igihe nawe igituntu uko nzaba ndi kose. Igihe wabuze leti ugomba kwihimbaza uko nzaba ndi kose. Mu mubabaro mwinshi uko nzaba ndi kose. Yesu nzagusa. Bwana sifiwe. Uko nzaba ndi kose. Bwana sifiwe. Iwanyu wabuze fiance yakwanze, se mudedete yasohotse, iwaza kwibuka indi gukamura, uzohimbaza Imana. Bwana sifiwe. Reka wabwiye mwarangaye. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ababwiye ngo twarinze Jenzi. Uko nzaba ndi kose mujanya. Nubwo iwacu bimeze kuye uko tuzomuhimbaza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Uko Yesu yavuze. Yego. None dusirimbe ko bagiye kubwiza guhereka n'abandi, ariko ijambo babwiye uko uzomeze kose uzohimbaza Imana. Haleluya. Yesu Kristo, amen. Iminota 5 kandi mwaba mwicara mwese. Kubimenya nibwo buzima, rumara ubwoba rutumanirira